nkaba naraturukanye n'umugabo irusizi tukimuka bisanzwe nyine tugahaha tukubaka bigakunda ariko hagati aho haje kuzamo amakimbirane ikibazo nagize nuko n'umuyobozi w'umudugudu witwa umugwaneza Louise yabigizemo uruhare ubwo yabanzaga kumbwira ati emera mugurishe kuko umugabo arashaka kugura handi mugisha inama ndamubwira ati se kuri umubyeyi nkaba ndundi ningurisha kancika uzamfasha umwana umwe nuko bumvise tutabyumvikanaho mu byukuri nahise ntangira guhura n'ibibazo n'umubyeyi witwa Byukusenge Marie Goretti utuye mu murenge wa Gatsata kagari ka Nyamugari wo mu mudugudu wa Juru kuri ubu uri gusembera n'abana babiri nyamara yaratuye mvuze gusembera kuko harara namwe muraharuzi aho avuga ko imbwa zirara zibahunahuna ni nyuma yaho azaniwe imyanzuro y'urukiko irimo ko agomba gufungwa imyaka 4 n'amezi 6 nyamara taraburanye impapuro yazaniwe n'umugabo we muhiziruwe usanzwe wigisha mu ishuri ribanza rya Gatsata Katolike ya mbere aho umunsi umugore atwarwa iryo joro uyu mugabo Boya yahise yinjiza undi mugore mu nzu. Nakoraga Kigali Rusizi ndi umukarasi nkajya kuzana indagara nkajyana kambuca ibintu nk'ibyo. Nibwo nashidutse njya kubona numva barambwiye ngo nisoke mu nzu ngo njye mu yo mu gikari twari twujuje. Ndamubwiye ati ntibibaho ntago nava mu nzu kuko ufite amanyanga. Bidatinze ku itariki 21 kwa mbere 2018 nibwo bazanye dosiye nkati imyaka 4 n'amezi 6. Ntaho nigeze mburana hagaragara no mu murenge ntaho nigeze ngira ikibazo byabaye ngombwa ko banjyana kuri polisi polisi ati ibintu bishoboka yazanywe n'umugabo muhiziru umugabo wanjye noneho ba kuko bahise abaturage basaba ngo ntago mu mukuru wa polisi idahari kuko ninkira gutabara gusa n'umuyobozi w'umudugudu bari baje bahamagaye kuri polisi polisi yohereza umuntu bantwara gutyo ariko bagezeyo polisi yaravuze ati ubwo hariho kashe y'urukiko ntacyo twakora uzarenganurirwa aho ugiye naraharaye rimwe mu by'ukuri ubwo nibwo navuye mu nzu nyirizina mparaye bwakiye bamagara imodoka yo kuri gereza mpageze gereza ntiyanyakira gereza yari kiri ku muhimu noneho bavuze ati ntaho yakoreye icyaha hagaragara muzane urupapuro rugaragaza aho yakoreye icyaha naho yasinyiyeho nkuko bigaragara kuri izi harabura bahamagaye ku rukiko nabwo rwa rupapuro rurabura banyaka irangamuntu ngo barebe nimba atari insubira cyaha basanga mu by'ukuri ntaho icyaha nagikoreye babaza nyirizina wakoze dosiye akabura mu gutaha rero nagize ikibazo ariyo mpamvu ngaruka kuri Mugwaneza Louise nkigera mu rugo hari saa yine z'ijoro ko baturekuye nka saa mbiri arabyanga ngo sininjire mu nzu umugabo yahise amuhamagara azana n'umutekano baranga ngo sininjire mu nzu umuturage namfashe ngo buracya bamfasha mu gitondo Byukusenge avuga ko nyuma yo kubura dosiye ikubiyemo ibyaregwa inkuru tuzagarukaho gereza yaje kumurekura ageze mu rugo umugabo afatanije n'umuyobozi w'umudugudu ushyirwa mu majwi gukingira ikibaba uyu mugabo banze kuyinjira mu nzu bati burije tuzakemura ikibazo cyawe ejo bushatse aho ucumbitse ati si joro ry'umugwaneza Marie Louise yamaye ngo amfashe ryaba ritaracya kuva icyo gihe sinongeye kwinjira mu nzu njyewe nibaza nimba kuva icyo gihe wenda igitondo kitaragera kandi umwaka n'amezi 3 birarangiye abana ndi kumwe nabo ntibakijya ku ishuri nagera ku nzego zindi nagira ngo mbabaze muyobozi ahita bamuhamagara ati kuki mudafasha uyu muntu yangize umusazi ahita avuga ngo umugore yarasaze kibaze se noneho ko bigeze aho kuba hanze imvura iragwa abana bamwe bakabyuka bameze nk'abarwaye umusonga iherezo rizabiri kandi mu by'ukuri ibyo naruhiye biri hariya n'umunani wanjye data yampaye n'ubunejo bundi yari yabandikiye ababaza ngo bimeze bite n'umunani data yarawumpaye bamaze kudusenyera bimwe byo kubaka nyine mu buryo butemewe nawo ndawuzana arongera asaba icyemezo turubaka ntaho mfite nakerekeza na hamwe niyo mpamvu nsaba ngo umunyarwanda wese wumva yabasha kurenganura abantu cyangwa akabasha kugira icyo yakora munkorere ubuvugizi dore abana ngaba nta mwana ukiga kandi papa wabo ni umurezi nicyo nasabaga ngo munkorere ubuvugizi mbonaho kuba cyane cyane kiwanjye itariki nafunzweho murafata amakuru barayababwira abaturage babiza itariki nafunzweho niyo tariki yazanyemo umugore ahita amushyira iwanjye kuva nafungurwa ikanzu nagiye nambara nambaye niyo nyambaye nambufarize imyenda naramwinginze ngo nayime nayo yarayinyine abaturanyi nabo bavuga yuko uyu mubyeyi byamubaye waragahuma munwa bityo akwiriye gusubizwa mu byo yaruhiye haje mu ndi mugore niwubamo
izo zirahari zifite abapanga ntiyafashe n'umuryango n'umwe ngo awumuhe atungiremo abana be ibyo bintu birababaje mu by'ukuri uyu mubyeyi yubaka ahantu twari duhari turamuzi icyo yakoraga yacuruzaga ubucuruzi ajya za rusiza azana imyembi naha apakiza amamodoka akubaka kandi umugabo we iyo atarabona n'akazi gafatika nubwo arimo bari baramuhagaritse mpamya ko naho yakaboneye amafaranga y'ubwari murayazi amafaranga y'umugore niyubatse hariya ahantu n'umunani iwabo rimwe na rimwe byabyahiritswe n'imvura umugore agasubira iwabo akajya kureba akagurisha akagaruka kubaka kwirebera tubangamiye cyane imvura iragwa tukayabona n'ubwo babyuka ni ibintu bibabaje cyane ibyo byateye agahinda amaze kumuhaga akajya kumuca inyuma ashaka abandi bagore umugore agize ngo aratera hejuru umugore ntiyamenye ukuntu yazana impapuro z'urukiko akatiye mbese bagiye kumufunga akatiye icyateye agahinda cyarushijeho ni uko yafunguye yaza ubuyobozi bukagira uruhare rwo kuvuga ngo nabaretse kujyamo burije turi kwibaza ntabwo muracya umva kwira gusubizwa mu mazu ye akajya iwe akicaramo nk'uko yaharuhiye umutungo ukagenda amaboko akagenda yakina mutagishoboye gukora none uba mugize umusazi bamusubiza mu mazu ye nta kuntu yarushye yubaka amazu ye undi muntu aturuka hirya ye ayabemo umwana ari hanze isi arigisha n'umwarimu umwana ntago yiga abwirwa burare abandi bari kujya afite umutungo ye ufashe mu musubize mu mazu ye afite abana ntago ari umupfakazi afite abana niba afite amazu ni mu mufasha yasubiremo uyu mubyeyi amazu turabizi ko afite n'umugabo we n'umwarimu turamuzi uyu mubyeyi rero yakoreye ihohoterwa yararenganijwe mu buryo bugaragara mu rwego rw'umudugudu haba ndetse no mu rwego rw'umurenge ko bagomba kumusubiza mu mutungo we kuko afite abana agomba kuriha ntabwo umugore muto mukeba yagomba gutura mu mazu atubatse kandi undi yararuhiye umutungo we rero leta y'igihugu y'ubumwe ikikwiye kumufasha ni ukumurenganura bakamusubiza mu mitungo yiwe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata Munyaneza Aimable aganira na BTN TV yavuze ko iki kibazo cy'uyu mubyeyi bagiye kugikemura mu maguru mashya aho tukimenye rero twamuhaye randevu ngo aze tubonane tusuzume ikibazo cye tugomba kugisuzuma mu buryo bubiri uburyo bwa mbere ni ubujyanye n'amategeko kugira ngo turebe inama twamugira kugira ngo abana yabyaranye n'uwo mugabo babona uburenganzira babona aho baba inama ya kabiri uburyo bwa kabiri tuzagisuzumamo ni uburyo buri sosiyare kugira ngo turebe nk'umuntu udafite imibereho umuntu ubayeho nabi turebe niba mu mikoro y'umurenge hari icyo twamufasha iyi niyo nzu uno mugore avuga yuko yashakanye n'uno mugabo ni inzu ubona nini yaba ino miryango iriya miryango mubona haruguru ni imiryango basanzwe bakodesha aha niho yasohowe niyo nzu yakuwemo yangirwa kongera kuyisubiramo mu gihe avuga yuko uno mugabo bashakanye bari bamaranye imyaka igera kuri 17 bafitanye abana babiri nk'uko mubabona nk'uko mwababonyaho twasanze bari kuba muri kiriya kirangarirwa kiri hano haruguru muri uno murenge aba bana ntabwo bari bajya ku ishuri kandi bari mu bihe byabo byo kuba bajya ku ishuri uyu mugore wundi ngo bari kumwe amakuru twamaze kumenya tutari twemeza neza uko turi buze kugerageza kuba twavugana nawe nuko ngo afite urundi rugo yasohotsemo nyamara yari umugore w'isezerano tugiye kugerageza tugere ku ishuri aho uno mugabo bivugwa yuko yigisha tumubaze nawe impamvu n'icyaba cyarabiteye mu by'ukuri nyirizina gutuma asohora aza muri runo rugo akaba yakinjizamo umugore wa mbere akinjizamo undi wa kabiri mu gihe wa mbere bari bafitanye abana bigaragara yuko ari bakuru turagerageza tuvugane n'inzego bireba yaba urwego rw'umurenge wa Gatsata tumenye n'ikibafashije uyu mubyeyi turavugana n'akarere ndetse turi bunagere ku rwego rwa mije profe nka minisiteri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango kuko urebye aho uno mubyeyi ari kuba ntabwo ari ahantu hakwiye kuba hari kuba ikiremwa muntu ikindi cya kabiri ntabwo yakabaye ahabana n'abana batoya bangana gutya kuko ni uburyo bwo kubica mu mutwe mu gihe babona hari aho bakabaye bita iwabo ariko bakaba batemerewe kuhaba ahubwo bari kuba muri iki kirangarirwa nk'uko mwabibonye mu mujyi wa Kigali ku bwa BTN TV ndibarushimwe bihoye kikeve Christine.